Buri uko impera y'umwaka yegereza niko abanyarwanda barebwa n'imisoro n'amahoro baba bibutswa kurangiza inshingano zabo ku gihe. Itariki ya 31 Ukuboza ni itariki ya nyuma yo kuburebwa no kumenyekanisha no kwishyura avansi ya gatatu y'umusoro ku nyungu kuba yabirangije kugira ngo atagwa mu bihano. Iyi tariki kandi ireba abanyarwanda bose barebwa n'amahoro ku bukode bw'ubutaka kuba barangije inshingano zabo zo kumenyekanisha no kuyishyura. Muri iki kiganiro turibanda ku misoro yeguriye inzego z'ibanze, tuva imuzingo amahoro ku bukode bw'ubutaka, tumenya abarebwa nayo ndetse n'uburyo bwabashyiriweho buborohereza kurangiza inshingano zabo. Komiseri wungirije ushinzwe imisoro n'amahoro byeguriye inzego z'ibanze Karasira Ernest aratangira agaragaza iyo misoro n'amahoro ikigo cy'imisoro n'amahoro cyakirira inzego z'ibanze. Ari umusoro ku bukode bw'umutungo utimukanwa, akaba umusoro w'ipatante ndetse akaba n'umusoro ku mutungo utimukanwa. Amahoro yo agizwe n'amahoro y'ubukode bw'ubutaka ndetse n'andi mahoro ateganywa nk'uko biteganywa n'iteka rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika riteganya urutonde rw'amahoro inzego z'ibanze zakira. Abo bireba rero bitewe n'ubwoko bw'umusoro cyangwa amahoro, mpereye wenda ku musoro w'ubukode bw'umutungo utimukanwa, ni umusoro utangwa n'umuntu wese n'umuturage wese ufite umutungo utimukanwa akodesha. Ayo mafaranga akodesha ku kwezi iyo umwaka urangiye itegeko rimusaba kuwutangaho umusoro. Umusoro w'ipatanti nawo ureba abantu bose batangiye imirimo ibyana inyungu mu gihugu. Iyo utangiye umurimo ubyara inyungu, itegeko naryo rigusaba ko ugomba kwiyandikisha ku musoro w'ipatanti. Umusoro ku mutungo utimukanwa ariwo twita fixed asset tax, ni umusoro mu by'ukuri w'abantu bose batunze umutungo ariko bafite icyangombwa cy'ubukode bwa burundu, aricyo twita titre de propriété mu gifaransa, cyangwa freehold title mu cyongereza. Abo bantu nibo umusoro witwa fixed asset tax cyangwa se umusoro ku mutungo utimukanwa nibo basabwa kwishyura umusoro. Amahoro y'ubutaka yo arebwa n'abantu bose bafite ubutaka mu gihugu ariko badasonewe, kuko itegeko riteganya abagomba kwishyura amahoro y'ubutaka ndetse n'abasonewe kuri ayo mahoro. Andi mahoro yo nk'uko biteganywa n'iteka rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika nk'uko nabivuze, yo atangwa mu by'ukuri navuga ko atangwa hakurikije ibikorwa bikorwa. Tuvuge nk'amahoro y'isuku rusange, nayo yishyurwa n'abantu bafite ahantu bakorera haba hazwi ahantu runaka. Noneho nk'amahoro yo mu isoko cyangwa gutwara imicanga na kariyeri, ibyo ngibyo biterwa n'uko wagiye mu isoko. Utari mu isoko ntabwo yatanga. Iyo utagiye gupakira kariyeri cyangwa umucanga ntabwo yabazwa. Mu by'ukuri ayo ngayo yo atangwa n'abantu bitewe n'uko bagiye gukora iki gikorwa cyangwa se bagiye gusaba iyo serivisi. Bitewe n'icyo ubutaka bwagenewe gukoreshwa, abantu bose bafite umutungo w'ubutaka itegeko risaba kwishyurira amahoro basabwa kuba bakoze imenyekanisha ndetse no kwishyura ayo mahoro bitarenze itariki ya 31 Ukuboza uyu mwaka. Amahoro y'ubukode bw'ubutaka nk'uko nabisobanuye mu kanya, yishyurwa n'abantu bose bafite umutungo ubutaka, bwaba ari ubutaka bwubatseho cyangwa se ari ubutaka butubatseho. Abantu rero basabwa kwishyura ni abantu bose nk'uko iteka cyangwa se iteka rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika ribiteganya, biterwa n'icyo ayo mahoro cyangwa se n'icyo ubwo butaka bwagenewe, aho twita izaje. Abasora rero ni abafite icyagenewe ubwo butaka aho gutura, ahagenewe ubucuruzi ndetse n'ahagenewe inganda. Abo ngabo itegeko riteganya yuko bagomba gutanga amahoro y'ubukode bw'ubutaka buri mwaka.
aho iteka rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika riteganya ko buri nama njyanama ya buri karere ariyo biteganya mu by'ukuri amahoro umuturage yishyura kuri metero kare. Ariko nanone ahateganyijwe ubuhinzi uko ugenda ugira ahantu hanini itegeko naryo riteganya yuko ufite ahantu hanini nawe agera amahoro makeya yishyura. Ariho mu by'ukuri abantu bafite ubutaka butarengeje hegitari 2 abo ngabo ntabwo bishyura, nta mahoro y'ubutaka bishyura, y'ubukode bw'ubutaka bishyura. Ariko iyo bimaze kurenga hegitari 2 iteka naryo riteganya ko izirenga kuri hegitari 2 hari amafaranga ugomba kwishyura. Ahenshi inama njyanama zigenda ziyashyiraho bitewe n'ibiteganyijwe mu iteka rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika, aho bavuga ngo hegitari ntigomba kurenzayo. Noneho inama njyanama ikurikije ubushobozi bw'abaturage bayo ikavuga ngo abaturage bacu turumva mu by'ukuri bagomba kwishyura yanga yabo ariko batarengeje yandi iteka rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika riteganya. Kuri ubu kumenyekanisha imisoro n'amahoro byarorohejwe kuko hifashishwa ikoranabuhanga. Hari uburyo bwo kwifashisha telefone igendanwa cyangwa se ugakoresha mudasobwa ifite internet. Amahoro y'ubukode bw'ubutaka ubundi nkuko nabivuze yishyurwa mu mwaka, buri mwaka umuntu akaba afite igihe kingana n'umwaka mu by'ukuri kugira ngo yishyure, kuko yishyurwa bitarenze itariki 31 z'ukwa 12 buri mwaka. Ni ukuvuga ngo ku itariki ya mbere z'umwaka kugeza 31 z'ukwa 12 uwo mwaka uba wemerewe kujya kwishyura ayo mahoro y'ubutaka muri uwo mwaka. Niyo nkumisha rero hari uburyo bw'ikoranabuhanga bwashyiriweho abaturage. Uburyo bwa mbere ushaka kumenyekanisha uciye ku rubuga rw'ikigo cy'imisoro n'amahoro, aho ufungura noneho ukajya ahanditse imisoro yeguriwe inzego z'ibanze, ugakomeza ugakurikiza amabwiriza, hanyuma ukaba wabona urupapuro rwo kwishyuriraho kugenda kwishyura muri banki cyangwa n'ahandi ushobora kwishyurira. Ubundi buryo bwa kabiri mu by'ukuri twasanze nabwo bufasha abantu cyane nuko hariho ubu ngubu ushaka kwishyura ukoresheje telefone yawe. Kugeza uyu munsi turakoresha umurongo wa MTN, ufite nimero ya telefone ya MTN wese ashaka kubikora. Ntabwo bisaba ko ufite telefoni zimwe zihambaye na telefone yacu isanzwe iyi ngiyi witabiraho gusa urabikora kandi bigakunda. Icyo gihe rero icyo bigusaba nuko ufata telefone yawe ugashyiramo akanyenyeri ukandika umubare 800 ugashyiraho urwego ugakomeza. Genda bikubwira urahitamo uruhe rurimi ukaruhitamo ugakomeza, akubwira urashaka gusora uhe musoro ugahitamo umusoro w'inzego z'ibanze, ugahita bikwereka ari imisoro liste yayo, warangiza ugahitamo ushaka niba ari umusoro w'ubukode bw'ubutaka. Iyo utoranyije bitaba kubaza UPI. UPI ni nomero iranga ubutaka bwawe uyandikishije mu kigo cy'ubutaka. None iyo umaze kwishyiraho bakubaza umwaka ushaka gusorera, ugakomeza kugeza igihe ugaragarijwe umusoro ugomba kwishyura na nimero ugomba kwishyuriraho, hanyuma ukishyura. Nubwo buryo bubiri mu by'ukuri bwo kumenyekanisha dufite, ariko nutabashije kubyikorera mu by'ukuri ubwo ngaho navuga nk'abantu umuntu ashaka kubyikorera, ashaka kuba afite internet, ashaka kuba akoresha telefone, ariko ugize imbogamizi cyangwa ashaka kubyikorera mu buryo ubwo aribwo bwose, dufite ikigo cy'imisoro n'amahoro gifite ibiro mu gihugu cyose. Dufite ibiro birenga 167 uburyo muri hafi muri murenge cyangwa se imirenge 2 dufitemo umukozi, ku buryo iyo agiye ku biro by'imisoro n'amahoro nayo turamufasha twamudekararira. Ikigo cy'imisoro n'amahoro nticyegereje abasora uburyo buborohereza mu kumenyekanisha gusa, ahubwo bashyiriweho n'uburyo bubafasha kwishyura badatakaje umwanya wabo. Twanatekereje n'uburyo bundi bwakorohereza abantu batanga umusoro w'ubukode bw'ubutaka, aho ubu ngubu dufite uburyo bwinshi, wowe ugahitamo ubwo ubona bukoroheye. Dufite iyo udekaraye ukabona ya nimero yo kwishyuriraho, ushaka kujya muri banki kwishyura. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Ubundi buryo bwa kabiri, ushobora no kutajya muri banki, ufite uburyo twita online banking cyangwa se e-payment. Ushobora no kwishyura utiriwe uva iwawe, ukajya kuri internet, ukajya kuri banki, ukabwira banki ikavana amafaranga ikayashyira kuri konti ya Rwanda Revenue Authority. Ubundi buryo bwa kabiri dufite abantu bakoresha mobile money. Mobile money nabo bashaka kwishyura
bakoresheje mobile money kuri agent wari wese cyangwa se no kuri telefone yawe ukaba wavana amafaranga ukishyura umusoro umusoro ku bukode bw'ubutaka cyangwa se amahoro y'ubukode bw'ubutaka. Ubundi buryo bwa gatatu dufite hari abandi bantu twagiranye amasezerano uretse mobile money, dufite n'abandi bitwa mobi cash. Mobi cash nabo ushaka kubifashisha bari hafi yawe kuba bakwishyura ubukode amahoro y'ubukode bw'ubutaka. Ndetse mu minsi ya vuba dufite n'abandi twajyanye amasezerano y'ubufatanye bitwa Infinity, nabo dufatanya kugira ngo borohereze abaturage kuba babasha kwishyura mu buryo bworoshye. Ariko ntabwo duhagaze, turakomeza gutekereza ubundi buryo by'ukuri bukomeza gukorohereza, turashaka korohereza abaturage mu buryo bushoboka, aho umuntu azaba ari hose akaba yatanga umusoro mu buryo butagoranye. Abasora batandukanye bishimira uburyo bwabashyiriweho bwo gukora imenyekanisha ndetse no kwishyura, kuko ubu bitakiri ngombwa gutakaza umwanya ngo umuntu ajye gutonda umurongo, kuko ikoranabuhanga ryabyoroheje byinshi cyane. Ibyo byubaka igihugu cyane, yaba iyo mihanda tugendamo, yaba uwo mutekano, yaba bijyanye n'imisoro. Kumenya kubara imisoro gusa ni ingenzi, no kumenya igihe uzayitangira, kuko bikurinda kugwa mu gihombo cy'amande cy'ubukerererwe. Ibyo rero bikaba biba bifite akamaro. Nk'amazu tuba tubamo kenshi nayo tuba tugomba kuyasorera, n'ubutaka. Ibyo rero ku itariki ya 31 si ngombwa ngo unayigeze, ushaka wanabikorana mbere yaho kugira wirinde wa murongo, cyangwa si nubwo murongo utakibaho wanakoresha no kuri. Burya rero umusoro urimo ibintu byinshi kandi byiza, kuko urebye imihanda ukareba amazu ukareba n'ibindi bikorwa byinshi bigenda bikorwa bivuye ku gikorwa cy'umusoro. Niyo mpamvu kwitabira gusora ari byiza ubundi ku muntu uwo ari we wese. Kubw'ibyo rero niyo mpamvu ngeweho nitabira ibintu byo gusora. Burya iyo umwaka ugiye kurangira utararangira, uko nshoboye kose nkashaka amafaranga nkajya gusora, kuko ni byiza kuri njye kandi ni na byiza no ku gihugu cyose. Kandi kutabikora nanone harimo ingaruka nyinshi. Niyo mpamvu rero dukwiye kubikora, kuko ni byiza, bitugirira umumaro natwe ubwacu. Umusoro dutangura tugarukira. Nese umuntu iyo ugenda ahantu heza, ubwo we ya mafaranga utanga ntago aba arimo kukugarukira, kuko ugiye urebye ukareba nko mu gihe cyashize cya kera imihanda ya kaburimbo yari mike. Umusoro niwo utanga, niwo wongera kugaruka iyo umuntu yahuye n'ibibazo ukakugarukira uri gufashwa. Abishira babibona iyo habaye impanuka. None ubundi ngewe rero gahunda nihaye nuko nasanze yuko kwirindiriza umurimo n'ubundi uzakora, burya ugomba kuwukora ahubwo kugira ngo uwirindirize. Kuko igituma mvuze gutyo ni ikihe? Burya ibyago ntabwo bijya biteguza cyangwa ingorane. Ushobora kuba ufite amafaranga, ubundi uba ukwiye no muri budget ubundi wagapanzemo y'ibintu. Uba ukwiye kuvuga uti aya mafaranga y'umusoro ni aya ngaya, muri budget y'ibyo panga ugakuramo ayo mafaranga, ubundi ukumva yuko atari n'ayawe, ukumva ko atari n'ayawe. Muri budget rero y'ibyo panga ugapangira ibindi, kuko ibyago ntabwo biteguza. Impamvu yo gutinda, watinda gutanga uwo musoro ugahura n'ibibazo, ayo mafaranga ukayakoresha, hanyuma ugahura n'ingaruka zo gukererwa gutanga uwo musoro, ugasanga hagiyeho amande. Icyo nicyo kibazo rero. Niyo mpamvu ngeweho ubwanjye kandi nabishishikariza na bagenzi banjye kugira umwete wo gutanga umusoro kandi batarindiriye ku itariki ubundi ya nyuma. Imyumvire igenda irushaho kuzamuka ku bijyanye n'imisoro n'amahoro. Nk'aba basora bagaragaza ko basobanukiwe n'akamaro k'imisoro n'amahoro mu bikorwa by'iterambere igihugu kigeraho. Biranyorohera cyane. Hari nk'igihe kugira ngo umuntu amenyekanishe yazaga kuri Rwanda Revenue kera, akicara muri sale abantu ari benshi, akaba yanahirwa umunsi wa mbere akazaza no ku munsi wa kabiri. Ariko ubu ngubu nshobora no gutaha mvuye ku kazi nijoro nkahita ndekarara, ntaba mfite amafaranga mu gitondo ngahita njyana kuri banki. Biranyorohera cyane. Ntabwo babigoranye. Waba uri mu rugo, aho uri hose, urabizirikana. Ni ibintu byoroshye, ntabwo usaba gutega
ubikora wawe uri hose kuri telefone yawe, nicyo cyiza. Byoroshya igihe. Igihe nizo nyungu, iyo wataye igihe warangije guta inyungu. Ubwo rero kudekarara kuri telefone bifite inyungu kuko bikurinda gukerererwa, ntabwo uba ugikerewe rero ngo ucibwe amande. Nubahiriza kumenyekanisha imbere y'amatariki yagenwe kugira ngo igihe kitandengana, no mu buryo bwo kwishyura ntabwo bimeze nka kera umuntu yajyaga kwishyura kuri banki imwe runaka, ariko ubu ngubu hari abagenti benshi, hari amaserivisi menshi asigaye yakira imisoro. Ni ukuvuga ngo biranyorohera cyane kugira ngo mbashe kwishyura mu gihe runaka bitandengana igihe cyagenwe cyo kwishyura imisoro. Icyo nabwira abantu basora ku itariki ya nyuma ntabwo aba ari byiza, kuko akenshi hari igihe urabona ko dusigaye dukoresha n'ikoranabuhanga, hari n'igihe ibyuma byapfa twabyinnye ugasanga, kandi baba baduhaye igihe cyo gusora tutageze kuri ya tariki. Ushobora no gusora itariki itaragera kugira twirinde n'ibihano, dore ko haba hariho n'ibihano n'amande. Rero umunyarwanda ukeneye kubaka igihugu cye numva yasora atarindiriye ku itariki ya nyuma, kandi akanabisora bikunze, kuko niho tubona ibyiza byinshi. Amashuri nuko nabigarutseho, amavuriro, imihanda, ni ibintu byinshi cyane umusoro ukora. Rero niyo mpamvu ko buri wese namushishikariza kuwutanga awukunze kandi akawutangira ku gihe, kugira twubake u Rwanda rwacu rwiza. Iyo mvuga gutyo noneho ndi n'umushoferi, biba ari ibintu ndushaho kumva cyane, kuko imihanda, iyo ugenda burya mu muhanda w'itaka ugenda utiba ikinyabiziga cyawe ugasanga kigiye cyangirika, ariko kaburimbo usanga ari ibintu byiza cyane, nawe imodoka yawe ikagubwa neza kandi nawe ukagenda neza. Urumva rero ko umusoro ni mwiza. Umwaka urangiye wa 2016 na 17 ikigo cy'imisoro n'amahoro cyakiriye inzego z'ibanze imisoro n'amahoro bingana na miliyari 47.9. Muri iyo misoro n'amahoro buri cyiciro kigira uruhare rwacyo bitewe n'uburyo kiba cyakiriwe. Komiser n'amahoro yakiriwe mu mwaka ushize 2016-17 asaga miliyari 47.9. Usanga umusoro ku bukode bw'umutungo utimukanwa uri hagati ya 20 na 21%. Kuri aya ngaya yose yakiriwe. Noneho ipatante ugasanga iri hagati ya 11 na 12%. Umusoro ku mutungo utimukanwa nawo wo kubera ko abafite cyangwa cya burundu navugaga, cyangwa se freehold titles, ntago baraba benshi cyari bakeya, wo usanga ari hagati ya 3 na 4%. Noneho amahoro y'ubutaka, y'ubukode bw'ubutaka, iyo kugeza uyu munsi ugereranyije twifuza tukiri mwaka ushize ageze kuri hagati 15 na 16%. Noneho amahoro yandi no kuvuga yani navuze yako mu masoko, abantu batwara imicanga n'ibindi n'izindi services zitandukanye zitanga amahoro, ndetse n'ibyo twakwita ko ari amahoro mu byo kuri y'uturere muri rusange, byo usanga biri hafi 48-49%. Niyo mu byo kuri ubona ko ariyo menshi byose. Ubwo ugereranyije ayo ngayo amahoro yose nyateranyije asa nka ariyo menshi, ko ari 49 hafi 50%, none ibindi bisiganye bigafata hafi 50%. Muri uyu mwaka wa 2017 na 2018 ikigo cy'imisoro n'amahoro gifite intego yo kwakirira inzego z'ibanze imisoro n'amahoro bigera kuri miliyari 51.9. Mu ngamba zihari zo kwesa iriya ntego harimo gukomeza gushishikariza abarebwa n'imisoro n'amahoro kujya banoza inshingano zabo neza kandi ku gihe. Hakazakomeza kandi gushimangirwa imikoranire hagati y'ikigo cy'imisoro n'amahoro n'inzego z'ibanze ndetse n'abandi bafatanyabikorwa. Ikindi kigo cy'imisoro n'amahoro gishyize imbere no kujya gicyaha abatubahiriza amategeko kugira ngo nabo bajye ku murongo. Uyu mwaka rero dufite target ingana na miliyari 51.5. Uburumvikana target y'umwaka wose ni target itari ntoya,
kuko ugereranyije n'umwaka ushize yari munsi yayo, ariko bitewe n'uko kugira ngo tuyishyireho ugenda ureba imyaka ibanza uko ibintu bigenda bizamuka cyangwa se ubukungu bugenda buzamuka. Iyo target twizera ko tuzayigeraho nayo, kuko nubwo ntari wenda ntabwo guha imibare ubu ngubu bigaragaza ko mu ntangiriro z'uyu mwaka aho tugeze tugenda tugera kuri target, amezi ashize yose tumaze kugeraho, ku buryo twizera ko n'uyu mwaka tuzayigeraho. Ingamba rero dufite ntabwo hari ingamba twafashe mu by'ukuri kugira ngo ibyo tuzabigereho. Hari icyambere no kwigisha abantu kumenyekanisha cyangwa se ubukangurambaga mu kwigisha abarebwa n'iyo misoro n'amahoro bose, tubibutsa tubakangurira kugira ngo birinde ibihano cyangwa se gutinda. Indi ngamba ya kabiri ni uguhugura n'abakozi bacu bashinzwe kwakira iyo misoro, kuko uhuguye uruhande rumwe rundi ntuhugure ntabwo byagenda neza. Indi ngamba ya gatatu ni ubufatanye, kuko nk'uko mubizi ubu imisoro y'inzego z'ibanze yakirwa n'ikigo cy'imisoro n'amahoro iyakirira uturere. Hari amasezerano y'ubufatanye dufitanye n'uturere, ndetse tukagira n'umufatanyabikorwa wundi wagiye amasezerano n'ikigo cy'imisoro n'amahoro witwa Ngari. Muri make nkavuga ko ingamba ya gatatu dufite ari ubufatanye hagati y'izo nzego, ikigo cy'imisoro n'amahoro, akarere ndetse na Ngari, kugira ngo tube twakangurira abantu, dukurikirane abantu bose batubahiriza inshingano zabo nk'uko amategeko abiteganya. Ingamba ya kane yo nkunda no kuyivuga ko ari ingamba iza nyuma, igihe umuntu yakoze ibintu byose bishoboka yo guhana. Ntabwo ntituba twifuza ko twayigira, ariko biraza tukabikora, kuko iyo twigishije tugasobanura abantu ntibumve cyangwa ntibakurikize ibyo amategeko ateganya, icyo gihe nta kindi kiba gisigaye no kubahana. Ubwo nayo nahita ko ari nk'ingamba, kuko tutabikoze ngo tuba twishe amategeko natwe.